nako ni byinshi na Mukagatare ndagira ngo urukiko mumbarize uburyo yabazi nashinjagamo Rudasingwa none kugeza uyu munsi nkaba narabiretse. Ikindi cya kabiri ndagira ngo nk'abantu murabona Rudasingwa sinzi sinanavuga ngo azira ibyaha bye ahubwo mwemeze n'imbivuge n'imbere yanyu kuko mwese murabizi arimo arazira Floromina kugeza uyu munsi. Muzi igikunde kimaze naho iminsi ari nge gihiga ari nge kiriho kirimo Royizi kirimo Mukagatare na Muteteri nuriya mugabo manu bange batanze nubwo Rudasingwa avuga ko ntacyo bapfa akagambani bari bamaze iminsi nawe ngenda kazi nge nasabaga nk'urukiko ni ibintu byabereye Rudasingwa aberaga intera hamwe zabaga ziri ku musozi ziruka zabaga zikora ibintu byose ziruka. Okay, nagira ngo ni ikibazo babazaga none ngewe urasa n'umutangabuhamya ndagira ngo ngewe sin'ubutangabuhamya nduva nta ruhamya mfite bwo gutanga. Niyo umuntu ahisha ukuri akuze nabyo bari niba ufite iki kibazo wabaza urabyemerewe. Niba umutangabuhamya washinjura urabyemerewe nibyo nakubwiye. Niba ushaka gushinjura ngo nushinjure nibyo nakubwiye. Ngewe si umwiza Floromina nanze Imana aho umuhamya ibyo ngiye kuvuga ari ukuri. Mu gitondo ndumva ari 9:02 harerega Rudasingwa yakoraga mu bwato bari bafite sosiyete y'abarozi. Kazamutse mu gitondo bajya kuri komine guhuruza abapolisi bavuga ko babonye inyenzi zari yarerwa gatera ngo bari bamubonanye igikapa gihetse bavuga ko atorotse. Yari Nsinganira ariwe konsiye wacu uyu munsi. Icyo gihe Nsinganira yari yaravuye inaha muri 86. Zabaye 92 hagati ya 1992 n'imyaka ahubwo hari undi muntu wa gatatu ntibuka neza. Zari inyenzi 3 zavugaga noneho bavuga ko Nsinganira we n'undi ntibuka wari we ngo baturutse Kayita. Ubwo bahise bikubita mu gishanga Rudasingwa ubwe n'ubwo ahakana niwe watwitse igishanga akusanya amato yose. Induru ubwo zaravugaga muri Muhazi bavuga bati mutangatange inyenzi ziraje tubuza aho zinyuze. Ubwo nibwo abapolisi bamanutse biyambaza abandi bantu bajya gufasha abantu guhiga izo nyenzi zahururijwe. Icyo gihe ngira ngo umunsi wose wabaye wo guhiga inyenzi kugeza ninjoro. Hari na bamwe bagize ubwoba icyo gihe baranahunga mu bitwaga ibyitso barahunga baranyanyagira. Sinzi impamvu rero yaba gihakana cyane icyo kintu ko ngewe nkitegeyeho umuntu witwa Ndamage kubera ko abizi neza. Hari ahandi ahakana kwa Bugingo ngira ngo nimuza gushishoza neza murahabona mu rubanza rw'ubushize nubwo twari twicaye tururebera ariko twari dufite amatwi yo kurwumva kuko twari twaciye intege. Mbere batangira basomye bavuga bati Rudasingwa araregwa Bugingo na Gatera. Si ibyo se noneho rero Rudasingwa ubwo yiyemereye ko yagiye kwa Bugingo none uyu munsi yabihakana. avuga ko yanahanze ngo abantu bari ari nabwo ubwo nahagurutse ngewe nsaba ijambo gusaba urukiko ko rumbariza Rudasingwa uburyo yahambye abo bantu n'uburyo yababonye naho yajyaga. Uwitwa Abudu na Rwabera bafashe umukecuru zihinjishi baramumuha ngo namujyane kwa Habineza.
aho naho narongenda habaza sinzi niba byibuka ndamubaza ngo igitero gikomeye cyane cyarimo rwa Abudu na Rwabera kandi nicyo Rudasingwa yararimo. Uwo mukecuru yamujyanye kwa Habineza nk'umuntu wari ushinzwe ni ukuvuga ngo rero ntabwo Rudasingwa yaba yarahishe Gatera nk'umwere nk'umuntu utari ufite ikibazo kuri Gatera ngo babe baramwishe. Ni mu nama yabereye ku Rubiri, abantu bose bagiye muri iyo nama uwo munsi nta n'umwe waraye. nawe ubwo yarabyemereye ko yamujyanye. Mushoze neza ngo yari yihumure ngo ryo kureka kwica abatutsi. kandi rumwe gase agasanzwe umuntu amutwaye ku Rubiri iryo humure kuko perezida baravuze bati umuntu ihumure ryatanzwe ubona mu icumu, umuntu ufite umuntu haze kumwanzuza akaza kumufata ngo agapfa ejo bakamubaza azamwirindira, yaba yasenyewe ugomba kumucumbikira ariko bizwe. Nkuko Muteteri avuze koko bamaze ku iyo nama imaze guhumuza, bukeye bwaho nibwo abantu benshi bapfuye bishwe cyane kurusha mbere. Ariko ntabwo twari tuzi gahunda y'iyo nama, kandi buri muyobozi nyumba 10 Muserire yarazeho umuntu ari. Kandi nge ku ruhare rwanjye Fonse twabanaga imbona nkubone ku mugaragaro yabanje kujya kwa responsable. Responsable avuga ati mfite abantu benshi tibahanduke. N'inka ze ebyiri yarafa. Inka tuzijyana kwa mabyeyi. Umugabo araza aziwanye. Sinigeze mwiruka. Hakuna ari kubigenza. Bibayeho gutyo cyo muri buze. Buri muntu wese yarafite umuntu yaramujyana. Ahubwo nyuma yaho niho abantu bapfuye. Ubwo Fonse yapfuye, nibwo Muhire yapfuye, nibwo Nyamirambo yapfuye, umuntu wasigaye n'uri wa mugore wa Munyandamutse bari kwa Gatera. N'abana bagakwaseri kwa barahira bamurumuna Selimani. Burumva bari benshi nta utarajyanye muri iyo nama. Twavuye ariko nta ufite ikibazo bamutoteze cyangwa bamututse. Inama yarangiye bati ngaho mujye mu ngo zanyu. Niko byagenze. Turataha. Ntahana n'umuntu wa. Ariko itariki 9 bamwica kuri 10. Kubaza yenda nakubaza ko amatsiko niba guhisha umuntu icyo gihe amuhishe abayobozi bari babizi cyangwa byari bangagaye n'ubuhishe. We yaraje sinzi yaraturutse itariki 7 nimugoroba mu gitondo ari nka saa 5 mbona ari kumwe na Kanyabugande responsable urabona ko amarembo ararebana. Nanjye bamuga ati ikintu gihariye Gasinga. Ubwo kandi n'inka zari imbere y'irembo ryanjye niho zarishaka. Ibyo byose byakorwaga mu Rwanda. Byakorwaga mu Rwanda ntabwo byari byemewe ko yishimiye. Ntabwo nari nzi gahunda. Ntabwo nari kumwe nabo ngo nzi gahunda. Ngiye kubona mbona jiwanye. Kandi ubwo ibitero niko byisukaniraga he iwabo. Ariko rero maze kubona ibitero bijye iwabo namaze kumenya aho kuri n'icyo igihigo. Tubana aho ngaho. Kubwo twanajyanye tukamenengana tukagera Karubamba tukagaruka twarama dusanze ariho ubu n'ibintu bibi biri kurushaho twavuye tugaruka mu rugo ijoro ryose njye na Rufone tugaruka mu rugo amwica ku itariki 11 kuva ku itariki 16. Ubwo rero ngira ngo mushoje neza abantu abo babashyiraga ngira ngo yamaze kuba babwira abo bari. Ni ukuvuga ngo umuntu watinyutse kujyana umuntu hariya n'ubundi ni uwari wizewe azi ko adashobora kubika iyo nyenzi nyine kuko ntiyagombaga kuyibika. Bigaragara ko rero bitari ukujya
gutanga ihumure kuko ntabwo ihumure bagomba kuritangira mu rugamba, ahubwo wenda bari kuvuga bati abari ahantu yenda baveyo nta kibazo, yenda ushize ubwo bakavayo ubu ufite, kuko nanjye ndibuka ko nari ahantu kwa Karasira, ariko Karasira ntigeze anjyana mu nama kandi nari mvuye kwa Selemani amaze kumva ko ibintu bikomeye we yankuye iwe anjyana kwa Karasira. Ntabwo yigeze anjyana muri iyo nama kandi iyo nama yarayizi, yarazi ko niyinjyamo ndi bupfe. Bagiye basobanura ibintu, uwagize impuhwe yahishe umuntu n'uyu munsi aracyahari. Niba umuntu yarafashe umuntu akamukura iwe, yenda ntamubwira ati genda ujye mu rutoki cyangwa ujye mu gihuru bakwikurireyo, ntabwo yagaragaza ubwiza yaba yarakoze. Kuko ndumva abagabo barambanye kugeza na n'uyu munsi ndacyahari, ntawe wigeze amvuga, nta n'uwanjyanye mu nama. Niyo mpamvu njyewe ubwo buhamya nabutanga nk'umuntu wari uhari, ngaragaza n'ibimenyetso byinshi by'uko umuntu wese wajyanye umuntu mu nama agapfa ni ukuvuga ko yari abifitemo uruhare. Icyo kintu bari bakiziranyeho kuko abantu bose barihishe kandi uyu munsi baracyahari. Uyu mudamu Mashamusi yahishwe n'umuntu witwa Ntagara, ntiyigeze amujyana muri iyo nama, niyo munsi uyu munsi agaragara hano. Kuko rero Rudasingwa rwose ashatse yatubwiza ukuri akatubwira ko ikintu bari bakiziranyeho nk'abantu bakoranaga, nk'abantu bari baziranye. Hari ahandi ku wa 4 mu gitondo Rudasingwa ubwe yari yageze mu Rubiri aho bakoreraga inama yuko bari butangire kwica. Njyewe naramubonye n'amaso yanjye kuko natangiye kwihisha saa 4. Ndumva ashatse narekeraho ariko ntararekeraho ngaho. Ndumva ikintu cya Bugingo nacyo atakirwa gihakana kuko hari aho bigaragara ko ari cyo yarezwe. Murakoze. Ndashaka guhamagara umuntu witwa Tungura arahari. Muhamagaje nk'umutangabuhamya, muhamagaje nk'ubuhamya. Uti ngiye Rutungura Ntanzimana w'umuhamya, ko iyo ngiye kuvuga ari ukuri. Cyangwa uhamagare Rutungura ni uko uri umuntu wireze ukemera icyaha ukagisabira imbabazi, wirega ibyaha ibitero wagiyemo ngo tukubaze, kuko igitero hari igitero cyo kwa Bugingo wakigiyemo warakireze, ubuhamya turafite bwawe bwe. Mu gitero cyo kwa Bugingo waba uyu mugabo waramubonyemo? Se wishe Bugingo rero waba umuzimo kwa Rwabagabo, igitero cyishe Rwabagabo. Ikindi uregwa wamuvugaho? Ikindi namuvugaho ni uko njyewe mugira inama wakwemera ko ubundi ibitero twaba twari kumwe n'abandi. Twamenye yuko kandi na Rudasingwa dukurikije inshingano z'urukiko rw'ubujurire ingingo ya 36 ubasha bwo uburenganzira bwo gukora iperereza. Ndavuga ingingo ya 66 y'itegeko ngenga rishyiraho inkiko gacaca bigena imikorere n'ububasha n'inkiko gacaca. Biravuga yuko mu nshingano z'urukiko ingingo imwe yo gukora iperereza mu byaha biba byarakozwe. Noneho turagira ngo udufashe, umukecuru arahari zihijije. Umukecuru uriya uregwa nawe yamuvuzeho yuko uregwa amuvuzeho ntabwo ni umuteteri. Bavuga yuko ngo bamuhereje uyu muntu uramuzi bita Rwabera na Budu.
hari ikintu wadufashaho mu makuru isano bya uriya mukecuru na ukuntu byari bimeze uriya mukecuru yaje ari mu gitondo 11 zirengaho utunota duke saa 11 za mu gitondo ageze iwacu bakavuga karimo kantu byuka nyumva aragenda nyumva nabyutse yambaye ava kubitanya amaso nse nyumva agaruka mu nzu njyewe ndasohoka maze kwambara yarukwaya tugeze hanze umukecuru aratubwira ati arambiye kwihisha rwose imbabarire mu nzu tubishoboye niko twamubonye ati rero noneho imbabarire mu mperekeze ngeze ku muhanda ningera ku muhanda ndabashiritse ubwoba nzamuke njye kureba hari sitasiyo y'umujyi wacu yekuru ingero ko twambaye wowe na rutwaye ngenda tugeze ku muhanda tukihagera nta nubwo twatinya abahuye na Rudasingwa Rwabera Abudu na Rajabu bakaba bari bavuye kuri Kigali kwa Turatsinda Rwabera Abudu Rajabu na Rudasingwa tumaze guhura nabo umukecuru abatekerereza ukuntu bavuye mu gishanga noneho barangije Abudu aramubwira ati rero genda ujye kwa Habineza mukazana wawe ni hari no kwa Ndayambaje hariyo undi mukazana wawe aho uhitamo uba aho ngaho bamuha Rudasingwa ngo aherekeze umukecuru mujyane ugeze aho ari gushakira yaba kwa Ndayambaje yaba kwa Habineza ariko umugeze uwo umukecuru amwerekeza rwose guhura upimiranyije guhura na Rudasingwa Rajabu Abudu Rwabera abo bantu muhura byari mufite umukecuru mwerekera umukecuru byari nka saa kibiri byari bimaze gushika saa 12 byari nka saa 12 za mu gitondo Rudasingwa uyu mugabo hari icyo mupfa ntacyo dupfa ariko rero arambeshya ntabwo uyu mukecuru yigeze umuherekeza umukecuru na rwose ikibazo nakivuze mu rubanza rwa mbere uri hamwe aho yibagiwe ahubwo naho twabanjije kugera ndashaka kukuraza iki gihe nubwo byari saa 12 wajyaga he 12 ntabwo ari 12 narabisobanura no kubona ko kandi n'abana ariko n'ubu ndabisubiramo ari wo munsi utariki 11 bari bishe umuhungu wari wanjye bakuko baje basanga simpari noneho nziye bambwira ko ibibazo byabaye birebire bashobora nanjye ntushobora kubivamo gupfa kubera ko ntabagama nterano nahise ngenda njyana na Rwabera na Budu Narajyabo banjyana tujya kurara umugabo witwa Alphonse Rutaboba epfira kurusi ubwo umukecuru twahuye koko duhunga uravuga ko abahungaga intera hamwe ari Abudu oya Rajabu ndagusobanurira mbese ngusobanurire wumve niba utabyumvishe neza ariko banze ubyumve aho byatangira njyewe umukecuru tujya kubonana nari nzamutse kwa Rutaboba ariko nari naraye duhura mu gitondo koko byo tungura avuze ko umukecuru yivugiye niko yabivuze noneho Abudu aramubwira ati rero umukecuru nta mbaraga dufite natwe zo kujya kwica ndiba yarabwiye ati bana bagati mwice nananiwe igishanga cya Nyanza uruzi rwa Nyanza baramuhakanira turazamuka tugera ku mugabo witwa Rajabu turasanga afite umusururu baraduha niba mbeshye umukecuru ahari maze kumwangira aramubwira ati mukazana wawe ariko Habineza hari n'undi kwa Ndayambaje runaka nakujyanye akugezeyo niko byagenze naramujyanye kuko mugeze kwa Habineza zatwirukana n'umukecuru turi kumwe ati nabari hano bamaze none namumuje hano tujya kwa nyina wa Rwabera n'uyu mukecuru
arahari simbeshya kandi uko asaba kumushyira interamwe sinigeze mushyira izo interamwe kuko yabisabaga ubwe nkaba nkwibariza wowe urumva mu gitondo wowe wahuye nabo ntabwo n'ubundi bwose wari wararanye nabo babuze abo bantu turabafite mu mateka y'umurehe kugira ngo we kubyirengagiza wowe ntabwo mbyirengagiza ari abudu ndamuzi rwose kandi ntarigeze mubonaho ari Rwabera ndamuzi rwose kandi sinamubonyeho ari Rajabu nuko ariko noneho bahura na Rudasingwa wari waraye ahantu wihishe wari wahunze bahura nawe hanyuma bagushinga umuntu ngo mutware umushyire kwa Habineza wowe izo ko bari interahamwe ruharwa abo bikora batatu turabafite mu kusanya-makuru rwose turabamenyereye sinirwa n'abandika kuko amazina ndayafite mu mutwe noneho n'ibikorwa byabo noneho kuba barakwizera Rudasingwa kandi waraye ahantu wihishe ntibaguhitane bakakwizera bakaguha umuntu wari uvuye mu bishanga bagaye baramugaye bati ubu ni ukwiteranwa no gusubira ntacyo twiga wowe ntibakwice bakubaka kwizera bati wowe uyu muntu umutwara runaka iki cyizere bari gufitemo ni ikihe ndavuga Rajabu Rwabera n'abudu icyizere bari bagufitemo ni iki hano hari abanyamurehe barabaza abo bantu neza icyizere bari bafite bose kandi mu mutima wabo cyangwa wenda hari igihe bashobora kuba baragenderaga nka Rwabera abagore bacu bavuga indimi urabyumva abudu yari nyirasenge w'abo bagore bacu umugore we yaba ari byo baba baragendeho sinkizi sasa noneho cyangwa se niba ari impuhwe bangiriye aho wari waraye wihisha niba utarihishaga Rwabera ntiwihishe Rajabu ntiwihishe abudu ubu wihisha ku murehe nini ariko bigaragara ko no muri icyo gitero cyari cyateye iwanjye ndakubaza niba utarisha abo batatu izo ni interahamwe turasize niba utarabihishaga wowe aho wari waraye wari waraye wihisha nde nihishaga bari bateye iwanjye kuko mu bateye iwanjye ntabwo bari barimo ntabwo barimo abo ngabo binagaragare ko bo isano zijya mu mikoranire ya Rwabera na Rudasingwa niyo kwitera uko yazavuye niko byari biri abagore babo byo bahuzaga bari ndavuga isano mu kazi niba yarayiraye nawe ubwo yaribibwiye ikindi icyo nigeze kumwumvaho naho Sirasi yamuvuze kenshi Sirasi ndi inka yo kwandika iyo nka Rwamamara yavuze n'inziko z'akarere ka Kamonyi amuvugaho ko bayisangiye Perezida hari ikibazo nshaka kubaza Tungura umukecuru avuye mu gishanga wavuze yuko yaje abasanga mu rugo iwanyu ndetse hari uwahagurutse yambaye n'ubusa agasubira inyuma muri icyo gihe ababwira amagambo yatumye mumuherekeza kumutwara ku muhanda kugira ngo tumuherekeze yaratwinginze cyane ubu ndabyumva rwose ndumva amagambo yababwiye ariho avugwa na Rudasingwa mwari hamwe Rudasingwa we twahuye ku muhanda ntabwo twari kumwe hanyuma ayo magambo Rudasingwa yabwiwe nande yabingize avuye mu gishanga arushye aho ngaho ahumvise nabi we yageze ku muhanda umukecuru tumugejeje none ahuye na Rudasingwa n'ababuda abo ngabo abasaba ko bamwica baranga bahitamo kumuha uyu umuntu amujyana ahubwo ajye bakazanabaho bari kwa neza aba bagabo aherekeje uyu mukecuru yatubwira intwaro yabonye bafite nta ntwaro bari bafite bagendaga gutyo bazamuka ushaka kubaza Rudasingwa ubuye yavuze yuko
uwo bamuhaye cyangwa uwo wari wamuhungiyeho yishwe adahari. Twabwirwa n'iki mu kwicwa k'uyu muntu wari waguhungiyeho udahari, ko atari we wagiye kumugambanira bakamwica udahari, ko ari wowe wabahuruje we? ngiye gushaka icyo tunywa, umugabo akanyanziye, hageze nsanga nicyo twari nashakaga cyo kunywa, nsanga nticyari cyashya, ndetse n'umuranguzi twari tumanukanye dusanze itari yashya, niwe bati nta saa 9 cyangwa saa 10. N'akabido nari ntwaye, kubera ko ntari mfite ubushobozi bwo kujya kuvoma ku ruzi, nzamukana amazi nadashye ku nzu yakabayiza, yari yashaka mvure wuzuye amazi, nzamukana amazi ndazangera ngera hagati aho Mabyenge yari atuye, abantu baje mbere ngira ngo marahazi, nkahurira n'umugabo Ntabyera, ariko nkaba numva ruguru mu gace k'iwacu abantu bayo ibintu biyogaga. Ntabyera mbwa turajya he ko iwawe byacitse, ntabwo nihanganye nsubira inyuma, nanyuzemo hagati yo kwa Mabyenge n'imirima yacu, nzamukana hari mu Masaka, igihe cy'umukakana hari amasaka, nzamukana amasaka mpinguka munsi y'urugo, nsanga umugore wanjye ahagaze mu mbuga n'abana bararira. Ndiyo nimpamagara bantu bari bunyumve, kandi bari mu gutambika bajya bambuka inzira bagaruka mu masambu y'iwabo wuhishwe. Mfata ikinonko ntera hejuru y'inzu, umugore arakebuka akebutse ndamurembuza, ambwira telefone baramwishe, baramujyanye ati kandi bamuteye icumu. Basanze avuye mu murima n'umugore kuri bijumba, ngo buhamya bwaratanzwe birazwi hose. Abamujyanye arabambwira, ndangije ndasesera hagati y'iwanjye n'umuntu wacu mu byare, ndagenda mpagara hagati y'ingo zombi, iriya rugo rw'umukecuru rw'umuhungu wa Kibogi, ndeba ibyo bakoraga uwo muntu bari mu kumuhamba bamwishe. Nakoze iki? Nagarutse inyuma, nakakabido nagatahise nagakuyeyo, ndirukanka ndagenda nyura mu matongo kwa Bakarasira, ndamenengana mpinguka kwa musanzire wanjye, musanga yicaye mu rugo, ye ari kumwe na Budu, kumwe na Kanyabugande, atigira ati bite biyeze gute, ba muntu uri wanjye baramwishe Alphonse, baramwishe. Ese basabira kandi bavuga ati nabo barakwica, tuguni gutaruhari. Bikwakoze iki? Bavuga ati manuka tumanika tugende. Nibwo najyanywe bansiga ku ruzi kwa Rutabo Alphonse, ndarayo baza mu gitondo kumfata, nibwo nahuye n'uwo mukecuru baje kumfata mu gitondo, abona rayo ni kuri ibintu byagenze n'ubufundo, ariko abona habonye narabavuze. Ngesa Gatararuzi Ntanzimana aho umuhamya, gerageza unatubura ijwi kugira ngo abantu bagukurikirane. Murakoze. We Rudasimba ibyo umubare nyakwa perezida, umubare Rudasimba byo ni intera n'ijana ku ijana. Impamvu ya mbere ni 92 Sankara Royce, turagira ngo tugusabe ikintu cy'amarangamutima mu rubanza hano ukiri. Rudasimba byo ni intera. Komeza. 90 Rudasingwa kwibishanga ibirazi. 90 yamanukanye iri kumwe na Rwaberu na Budu, bari simubeshya. 92 Rudasingwa yari kumwe. Yakomeje ibya Rudasingwa ku buryo narabyiziye, kandi akabaca amazi, nubwo arabyiziye igihe
kwa Rwabera nabo natuye bazaga kumugarura uwo munsi Rwabera nabo natuye arayizi kandi cyane kuri ntabwo ari yangiza mu ndabizi muri Rwamumwe Rwabera nabo Rwabera nabo tuye mu gitondo saa yine ukwa kane ni tubona umugabo yaje twambutse umuhanda dusanga uyu Rudasingwa ari kumwe na Bakanyabugande nambona bucya nantuye n'abarusha mbona bucya Kanyabugande ntiyambarusha nibwo Rwabera yisanuka Rwabera Abudu natuye bavuye ko namanye gukorera inama ya mbere yabereye kwa Rwabera ku irembo ku Muhembe yaba yize niko bahise bamanuka bajya nuvuga ngo ubwicanyi bwatangiriye kwa Rwabagabo bahise bamanuka bajyayo barakomeza ku itariki 9 nibwo namubonye nari kwa Siyati mu Karusine nari tupakira moto Rudasingwa yazamukanye Rufunzi gatera inama yabereye ku Rubiri yakomereshejwe na Konseye Karekezi na Rwabera uwo na Kanyabugande natuye he n'Abudu bari namwe zikomeye cyane abarazwe mu mateka y'igihugu nibwo Rudasingwa muzamukanye Rufunzi naramurebaga imvura yari yize pe sinkubeshya n'ababizi amugeje ku Rubiri nibwo bahise bamanukana Rudasingwa yamanukanye namwibaze bashore Rufunzi mwibaze umugoko kagame niyo nzima ari urwaye bamutse bamukubita na Rudasingwa ari mu bi bavuye mu nama yo ku Rubiri nibwo bahise bayiramuzamukanye nibwo nza kubona bamumanukana bamutse bamukubita Rudasingwa witwa Rwahashya ari we niyo nzima witwa mwibaze narajya naramubonye tuyagaragaza ku irembo kwa Siyati tuye he naragaragaza ku irembo kwa Siyati nuko narwabira ubwaje gukurikiraho umugabo witwa Mbona bucya ashore muhire amukatisha urabona nk'umuti ku muri harya kwa Rwabadidi n'abamucishije ubwo ngo Rudasingwa rero nasaba Imana imbabazi sana n'Abanyarwanda imbabazi ko yari intagama ubwo habikaso kubeshya cyore kikuze byarakomeje bya Rudasingwa byarangiriye niba ku itariki 17 nabwo ari ku ishuri ry'Abavenisi igikaya utazi niba ari hano ibyo ntiyababizi bavuga ko banyumvishe nibwo Rudasingwa n'Abudu na Rwabera mwamuritse muze kumushaka ndamutwe kumuprotasi nibwo witwa Musoni umuhungu wa Gatera yashyize mu mufuka w'amatora ndabona yasize muri matora urumva ibikorwa bya Rudasingwa byakomeje igikaya bari hamwe na Protasi hanyuma aho Rudasingwa Rwabera tuyehe nabo bari ku ishuri ry'Abavenisi igikaya bakurikira kuba bahariwe nkuko nawe ari ubwira ubwo bazamuye muri umuntu wanjye Rufunzi bazamutse bageze nibwo bahise babica babwira ko mwari kumwe nandi ndagenda yazi Protasi barabizi nibwo bamutse baza kumushaka yishwe n'umwana musore ashya mu mufuka w'amatora mu bantu abari abafunze biri niuza ku numero ya mbere abikabangiwe bose awe nde bagashinzwe
twigeze bari mu neyo muri gaca muri nyumba 10 barahari. Niyo umuntu ahisha ukuri akutanze nubwo rudasingwa avuga ko sanga angane asaba imbabazi avugisha ngewe nahungiye mu Karange duturuka nge Kibungo mu bamirano yararimo ubwo burya tsaye dufashanya kwihanga dusabana imbabazi nge mu Karange ntabwo nari ntashyubukwe nari munze mwebwe 90 nahungiye kwa Senyumva ukorocamo kubona bo kwa Silemani yabonye ko bacamanza yihangane byo yihangane asaba imbabazi avugisha ukuri ntabari nimwe nigeze murana nabo murakoze. ufite ikibazo icyo ngiye kuvuga muri uru rubanza nakomeje kumazwaho kenshi nigira ngo nanjye ndirebwamo sinabizi Nkagatare kare ngeratangira yareza avuga ko yabazi neza ko nashinjaga Rudasingwa Sangara none aha yivugiye ko ngo ninjira mu nzu ya Rudasingwa nasanze inyama ngo ari cyo kimenyetso cyuko yabazi uburyo Rudasingwa yaba yarabazi iyo nkaye none ngiye ibibazo mfite ni bibiri nako ni byinshi Nkagatare ndagira ngo urukiko mumbarize uburyo yabazi nashinjagamo Rudasingwa none kugeza uyu munsi nkaba narabiretse. Ikindi cya kabiri ndagira ngo nk'abantu murabona Rudasingwa sinzi sinanavuga ngo azira ibyaha bye ahubwo mwemeze n'imbivuge n'imbere yanyu kuko mwese murabizi arimo arazira Promine kugeza uyu munsi muzi igikunde kimaze naho iminsi ari nge gihiga ari nge kirimo Royizi kirimo Mukagatare na Muteteri nuriya mugabo abantu banjye batanze nubwo Rudasingwa avuga ko ntacyo bapfa akagambani bari bamazemo iminsi nawe ngenda kazi nge nasabaga nk'urukiko ni ibintu byabereye Rudasingwa yaberaga intera hamwe zabaga ziri ku musozi ziruka zabaga zikora ibintu byose ziruka. Okay, nagira ngo ni ikibazo babazaga none ngewe urasa n'umutangabuhamya ndagira ngo hagarara ngewe n'ubutangabuhamya nduva nta buhamya mfite bwo gutanga niyo umuntu ahisha ukuri akuze nabyo bari niba ufite iki kibazo wabaza urabyemerewe gute niba umutangabuhamya washinja washinjura urabyemerewe nibyo nakubwiye niba ushaka gushinjura ngo umushinjure nibyo nakubwiye ngewe si umwiza Promine nanze Imana aho umuhamya kubyo ngiye kuvuga ari ukuri wakomeza nkange nkuko narigakenye kuva muri 90 kugeza 94 abantu bari intera hamwe barazwi bafitanye no mu makusanyamakuru barimo neyo muri gaca muri nyumba 10 barahari mushatse mwambwira benshi kugena mbasiye muri siko banahari bavuga ariko nge birababaje kubona nk'umuntu wamugana utaruhari kuko nk'ubu umuntu ayicaye hakavuga ibinyoma mpari nkataha ntacyo mvuze niyo yaba atari Rudasingwa none nko byitwa ngo n'umugabo wanjye n'undi naba nkoza amakosa noneho umuntu azahagarara ku maguru birabeshye umwe yavuze ko igishanga cyatwitwe muri 90 undi yavuze ko ari 92 Mukagatare ntiyabaga inaha ikindi Mukagatare icyo gishanga gitwikwa bavuzemo Protasi wenyine kandi bivugiyemo ko hari yahuruje abantu benshi n'amato yarafite abarobana nabo bari muri ubwo bwato ibyo bintu nibishya mu matwi yanjye nk'umuntu wari utuye ku Murehe ibyo bintu nibishya ku muntu wahoraga nterwa mu rugo buri munsi ntabwo ibyo bintu twigeze tubyumva hagati aha rero aba bantu niba bagiye gukora agacaca yabo nshya itari y'ubumwe n'ubwiyunge bakaba bagiye kujya bakora gakunde bagashinja abantu ibintu bitigeze bibaho bitabaye ndasaba nk'urukiko ko mwakora iperereza rihagije mukagaruka mu kagari mukareba urubanza rw'abantu ko ibyo bavuga ari ukuri nibyo mvuga nge nta bindi garuke bakoze murakoze perezida kumpa ijambo hari aho Sumwiza arimo kuvuga ko nta hantu na hamwe yabazi icyo nta kintu na kimwe yabazi kuri Rudasingwa ese ntihaboneka umuntu waba uzibye icyo gihe nkawe
byagenda bite ko umushinjura kandi wenda hari n'abandi baba bamushinja? ibyo sinahakana iyo umuntu agushaka iyo umuntu agushungura nta kuburamo urukundo ashatse yakuvuga ukuri yashaka kuvuga utari hagati aho rero sinakubwira ngo ntihazaboneka ugira ibyo amuvuga ariko ngiye bambabarire bigomye kunshyira mu rubanza rwe kuko ngiye ntacyo muzi iyo nyimenya nari kukivuga nk'abandi urabona kuko yari yarabitubwiye aya makuru ariko ntiyabasha ngo ubuhamya ntanga kuri Rudasingwa Habibu ibyo nibuka muri 1990 kugeza 1992 kuri komini haturutse umupolisi witwa Rusagara w'Igakoni azavuga ko hari inyenzi ziturutse muri Muti Karugu muri Karugu batunyuraho badukumba kuri kaburimbo turamanuka tugeze Nyamarebe Rudasingwa yakongeje gishanga ubwo yahise afata ubwato azenguruka mu ruzi avuza induru n'abikabangire bose baraza nabo bafite amazi ubwo Rusagara arasama amasasu menshi ariko ngiye nahavuye nta nyenzi mbonye rwose urugo rwa Gatera Alphonse rwateye kuri tariki 11 z'ukwa kane mu 1994 abagabye ibitero kuri urwo rugo tubonye none ntabwo twayinyuzemo yose ariko arimo makuru menshi noneho abagabye ibitero wa mbere ni Rudasingwa niuza ku numero ya mbere Kanyabugande Munyabugingo Bugingo Rutaremara Karemera Turatsinze Nteziryayo Niyonzima Mugambage Muhozi ntabwo abantu sinabazi n'urukiko benshi ntibabona ntabwo ari byo twanditse none ntabwo rero ari agatsiko muvuga ngo kamaze iminsi kari nangaha iyo n'amakuru aturutse muri gereza mu bantu abari abafunze bireze bakemera icyaha bakifunze none niba hari ibibazo bindi mubaza Rudasingwa mbe mu tubaza mwawe Rudasingwa yitangiye ikibazo anisobanura avuga ko yafunzwe na konsiye Rudakubana twagira ngo Rudakubana nawe niba araha atubwire uburyo yafunze Rudasingwa ariko gufunga kwa Rudasingwa sindora ko ari ibirona n'ikibazo uriya mugabo we yari umuhuza yari konsiye w'intuza wa sekiti ubwo rero abagenza cyaha niba baramutumye umuntu wo mu kagari ndumva we byari inshingano ze niba ashaka kugira icyaha twongeraho koko nari konsiye aba muri iki gihe bita abahuzabikorwa ndibuka ko umugenzacyaha ni Robert yaje kuntumaho anyohereza urwandiko rwo kohereza uyu Rudasingwa ngo yitabe hariya hari groupe mobile noneho naje no gukurikirana ndavuga nti ninde umurega ambwira ko ari Gatare Sankara na Philomena Somwiza ariwe wamurega barambwiraga ntabwo bampishaga kubera ko nari umuhuzabikorwa nari konseye nibwo rero naje kujya guhamagara Rudasingwa aritaba hariya bayitabye baramufunze ntabwo yongeye gusohokayo nyuma ahubwo icyo nshaka kubaza Philomena na Gatare mu mbabarire bigeze kujya babatumye ibyimba kujya kuburana bagezeyo baza batubwira ko urubanza barusubitse icyo gihe baburanaga na Rudasingwa ko Philomena numva ashinjwa Rudasingwa ko ntacyo yamubonagaho cyangwa hari undi muntu baburanaga kandi kuva icyo gihe ntibyarekeye aho kuko aho twabaga turi mu manama byaravugwaga aho turi hose bakavuga nyuma ahubwo mu mbarize Philomena na Sankara niba baje kumukuraho icyaha niba se no kujya mu ngando ntacyo byagisinzi agira ngo akabaza mu bakambariza nyakubahwa perezida murakoze ariko niba mureba ari ibyo byatwongera muri uru rubanza byagira icyo bizana kuko Philomena ahakana kandi wenda twagiye kuburana ibyumba urubanza nabwo Rudasingwa twabanyarari twaburanye na Karekezi n'abagenzi ubwo Rudasingwa ntabwo yarari
Yewe Simoni. Yewe Simoni. Ntanzimana w'umuhamya. Ntanzimana w'umuhamya. Ko ibyo ngiye kuvuga ari ukuri. Ibyo ngiye kuvuga ari ukuri. None Simoni, ari nagira ngo dusobanure ku igakenye mukagenda Tanzania mutari mwabonana mu nzira munavuganye. Gusa nta bantu bacitse ku icumu baba barabonanye nabo bantu. udasubiza ahubwo urabaza. Ntise wagira ngo umusubize mbiki. Naba narabonanye nabo ku ruhande rwanjye n'undi akaba yarabonanye nabo ku ruhande rwe. Ikibazo cyane ntabwo cyansobanukiye niba ko wapenda ko yabashije kugisubiza ntabwo abashije kugisubiza ariko ntakiriye ariko ntabwo yashubije uko nakimubajije murakoze. hanyuma Rudasingwa nagira ngo ntibarize abazamuka ku ishuri Gikaya wagezeyo duhunga ibyo byo guhunga byo rwose nta umuntu atanyuze. Gikaya narahanyuze. Gikaya wari uhageze hamwe n'andi nawe ni kumwe na data bukwe, kumwe na mabukwe, ndi kumwe n'umugore wanjye n'abagore babo na buto na Rwabera n'uri mukecuru beje niyo nguyu twari kumwe. Tuhageze Gikaya ku ishuri tujya gucumbika ku ishuri abadivantiste baratwirukana bacumbikira amatorero abo bitorero ryabo. Turakomeza tujya ruguru kwa mwene wabo wa data bukwe. Ni naho twamaze ngira ngo nk'iminsi nk'itatu twahagurutse twongera guhunga ariko tuvuye ariko atari ku rusengero. ndacyari ku ishuri Gikaya. Mugeze Gikaya nta bindi bikorwa utarimo ariko nta bikorwa bindi byahabereye bikorwa n'aba bandi bakoraga ibibi wenda iyo utarimo ariko baba barabonye. Aho ku rusengero ushobora kuvuga nta gikorwa kibi kizi cyahabera. Ahantu bari kumwe n'abandi bantu ariko ntabwo naho umuntu w'uyu nguyu ntabwo twumva icyo ari cyo. Ni umuntu wa Sankara na mushiki nabwo ndubwirirwa na mukuru na mushiki wa Sankara abo mukuru wabo ngabo wari kumwe nabo ngo babarasiye ahantu bari bacumbitse bari Igikaya bari kumwe n'umuvandimwe umugabo Habineza ari wo bahunga n'umwana yamutaye yarafite. Ubwo byakomeje gutya intambara bahageze duhita duhunga turatatana ntawongeye kubonana n'undi. Iyi furu ni ya yindi nababwiye wa mugabo Simba yotsagamo imitima n'imyishimo akayirya. Nacyo ni ikimenyetso cya jenoside yakorewe abatutsi muri aka gace. Muribuka kakuma naberetse wa mugabo yakoreshaga asya imitima n'imyishimo. Yamaraga kuyisya akaza kuyotsa kuri iyi furu akayirya. Ubundi busanzwe aha cyari igikoni cy'ababikira. Hora Rwanda abawe turibuka twiyubaka ndetse turibuka tuzirikana ibyabaye yuko bitazongera kubaho kundi intera rimwe tugira tuti never again. Turibuka jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 hagati ya tariki 7 Mata kugeza muri Nyakanga. Muri iyi minsi igera hafi ku 100 abatutsi barenga miliyoni barishwe ku buryo bw'agahomamunwa bazizwe uko bavutse. Mu rwego rwa politiki yari igamije kurimbura burundu ubwoko bw'abatutsi. Iyi jenoside yatangiye nyuma y'ihanurwa ry'indege yari itwaye Perezida Juvenal Habyarimana ku itariki ya 6 Mata 1994. Ibi byabaye nk'impamvu yihuse yatumye ubwicanyi bwari bwarateguye kare bushyirwa mu bikorwa ku buryo bwihuse kandi bubi cyane. Hari ibimenyetso by'uko jenoside yateguwe n'ubuyobozi bwari icyo gihe, harimo kwigisha urwango ku maradiyo nka RTLM, kwinjiza interahamwe mu baturage no kugabanya uburenganzira bw'abatutsi buhoro buhoro cyangwa se kuburwanya. Abategetsi bamwe, abasirikari n'abayobozi b'inzego z'ibanze bari icyo gihe bafashe iya mbere mu gutanga amabwiriza no gushyira mu bikorwa byo kwica. Aho abaturage benshi b'abahutu b'abasivile binjijwe mu bwicanyi, bamwe batwayeho igitugu, abandi babyitabira ku bushake bwabo. Gusa umuryango mpuzamahanga cyane cyane Loni n'ibihugu by'ibihangange byaninzwe kutagira icyo bikora iki gihe mu guhagarika ubu bwicanyi. Jenoside yasize igihugu mu icuraburindi, abaturage benshi barapfuye, abandi barakomereka ku mibiri no ku mutima. Abandi bahungiye mu bihugu bitandukanye. Nyuma yaho u Rwanda rwafashe inzira yo kwiyubaka, gukira ibikomere no gusana ubumwe bw'abanyarwanda. Aha tugiye kurebera hamwe iby'ingenzi wamenya ku bitegurwa ndetse n'irwanya n'ihagarikwa rya jenoside.
Mu gutegura kwa Jenoside yakorewe Abatutsi, Jenoside ntiyabaye impanuka ahubwo yari igice cy'uruhurirane rw'ingengabitekerezo y'urwango n'imyiteguro yagiye ikorwa igihe kirekire. Aha ku ngengabitekerezo y'amoko yagiye izamuka kuva ku gihe cy'ubukoloni. Abakoloni b'Abadage n'Ababiligi bashyize imbere amoko, bagenera Abatutsi imyanya myinshi mu buyobozi, bitera ishyari n'urwango hagati y'abaturage. No ku ngoma y'uwitwa Habyarimana, guhera mu 1973, leta ye yubatse uburyo bwo gukumira Abatutsi mu mashuri, mu kazi ndetse no mu buyobozi, yongeraho no kubateranya n'abandi banyarwanda muri rusange. Ndetse habayeho ihuriro ryitwa CDR n'interahamwe. Amashyaka nka CDR yakwirakwije ivangura, interahamwe zigahabwa imyitozo ya gisirikare kugira ngo zizakoreshwe mu bwicanyi. Naho mu rwego rw'itumanaho, radio RTLM, ibinyamakuru nka Kangura byamamaje urwango ndetse bitanga urutonde rw'Abatutsi bagomba kwicwa. Nyuma yaho nibwo baje gushyira mu bikorwa Jenoside, aho yatangiye kwa 7 Mata 1994 nyuma y'ihanurwa ry'indege ya Perezida Habyarimana, ariko yari yaramaze gutegurwa kare. Muri iki gihe ubwicanyi bwabaye rusange, Abatutsi bishwe ku bwinshi mu ngo zabo, ku misozi, mu nsengero, mu mashuri n'ahandi bahungiye hose. Birumvikana bicaga bose, ntago babibwiraga aho bari bwice, ahubwo iki gihe leta yateguye urutonde rw'abantu bagomba kwicwa, itanga intwaro n'amabwiriza, ndetse ikora igenamigambi ry'uko Jenoside izakorwa mu gihugu hose. Ahangaha bifashishije abaturage basanzwe, bategeka kwica bagenzi babo, abandi babyitabiriye kubera ubwoba, batinya kuba bagirirwa nabi. Hari harimo inyungu, urwango bari baratojwe. Ibi byose nibyo bagiye babateramo kugira ngo babumvishe neza ko bakwiye gukora icyo gikorwa cy'amabi. Nk'uko twabivuze, iki gihe uruhare rw'amahanga ntarwo yari rugihari, bari barimo kwihunza inshingano. Loni yari ifite ingabo mu Rwanda, MINUAR, ariko ntizahawe uburenganzira bwo guhagarika ubwicanyi, ahubwo izindi zakuweho. Iki gihe ntibyigeze bagira icyo bakora. Ibihugu byinshi by'amahanga byanze kwemera ko habayeho Jenoside, ntibyafata ingamba ku gihe kugira ngo babashe kuyihagarika. Nyuma ya Jenoside, abantu benshi batangiye kunenga isi yose, bavuga ko yananiwe guhagarika ubwicanyi bwakozwe ku manywa y'ihangu. Birumvikana ingaruka byagize ni nyinshi, harimo abapfuye ndetse n'abarokotse. Gusa icyo gihe hishwe abarenga miliyoni 100 gusa, abandi barakomeretse, harimo abacitse ku icumu, bandi basigara ari imfubyi ndetse n'abapfakazi. Inzego zose byumvikane yuko zasenyutse, mu buyobozi, mu buzima, uburezi, ubutabera, umutekano, byose byarashegeshwe. Si ukwica gusa kuko hakozwemo n'ibindi byaha bikomeye, harimo gufata ku ngufu, kwica urubozo no gutoteza impinja, ndetse abagore n'abagabo bo ntibasizwe inyuma, bose baratotejwe. Binko byumvikana nta kintu kiba kidafite icyagiteye. Ikibazo cyateye Jenoside yakorewe Abatutsi gifite impamvu nyinshi zisenyeye hamwe mu gihe kirekire, zishingiye ku mateka, politiki, ingengabitekerezo y'amoko n'ubutegetsi bubi. Dore bimwe mu by'ingenzi wamenyaho. Ingengabitekerezo y'amoko n'ivangura ryashingiye ku mateka. Iki gihe ubukoloni, harimo Abadage n'Ababiligi, nibwo bwari bushyize imbere itandukano ry'amoko, Abatutsi, Abahutu n'Abatwa, nk'aho ari amoko y'amaraso, kandi nyamara ari amatsinda y'imiturire n'imibereho y'Abanyarwanda. Abakoloni bashyize Abatutsi mu myanya y'ubuyobozi, abandi baturage bumva basigajwe inyuma. Ibyo byateje urwango rwari rugiye kurindwa na leta zikurikiyeho. Ndetse no muri politiki hari harimo ivangura n'amacakubiri. Guhera mu 1959 habayeho revolution yiswe iy'Abahutu, irangirana no kwirukana Abatutsi benshi no kubica. Ubu bwicanyi bwakomeje no mu myaka yakurikiyeho. Leta yakomeje kubika urwango, ihakana uburenganzira bw'impunzi z'Abatutsi zari mu mahanga, ndetse hakoreshejwe propaganda yo gutegekesha urwango. Barukwirakwije bifashishije amaradiyo yabo. RTLM yakwirakwije urwango ku buryo bugaragara, yita Abatutsi inyenzi, ibyitso n'andi magambo y'urwango. Iki gihe hatanzwe inyigisho zigamije kwerekana ko Abatutsi ari abanzi b'igihugu, bagomba kurimburwa burundu. Kuko ubutegetsi bwa Juvenal Habyarimana bwari bwaranze kwemera impinduka no gusangira ubutegetsi n'abandi, harimo FPR. Iyo FPR yatangije intambara mu 1990, leta yabibonye nk'ihurizo ryayo ryo gutakaza ubutegetsi, igira umugambi wo gukemura ikibazo mu buryo bwa Jenoside. Nubwo mu itegurwa rya Jenoside yakorewe Abatutsi ryatangiye kera mbere y'uko ubwicanyi butangira ku mugaragaro mu 1994,
kuva mu gihe cy'ubukoloni 1890 kugeza mu 1962 abakoloni bashyize imbere amoko, bashyigikira abatutsi mu myanya y'ubuyobozi binyuze muri divide and rule, gucamo ibice no gutegeka. Ibi byateye ishyari no kubiba urwango hagati y'abanyarwanda. Guhera mu 1959 jenoside ya mbere, mu 1959 habayeho revolution y'abahutu nk'uko twabivuze, yaje ivugwaho gufatwa nk'inkomoko y'irondabwoko rishingiye ku mbaraga za leta. Hatangiye kwicwa no kwirukana abatutsi mu gihugu. Ibi byakomeje kugeza mu 1960, 1970 1980. Naho mu myaka y'1990 kugeza 1994 itegurwa ryimbitse nibwo ryashyizwe mu bikorwa. Mu 1990 intambara yatangijwe na FPR Inkotanyi. Kuva iya mbere Ukwakira, FPR yateye igihugu ivuye mu buhungiro, isaba uburenganzira bw'impunzi n'ubw'inyangamburiro. Leta yabwitwaje ishaka kwerekana ko abatutsi bose ari abanzi, ishyiraho umugambi wo kubarimbura. Naho mu 1990 kugeza 1993 itangazamakuru ry'urwango n'ibinyamakuru nka Kangura byakwirakwizaga urwango n'amagambo asaba kwica abatutsi. Habaye imyitozo ya gisirikare y'abasivile nk'interahamwe no kubaha intwaro. Mu 1993 amasezerano ya Arusha, FPR na leta y'u Rwanda basinyanye amasezerano agamije amahoro. Abayobozi bamwe ba leta batangiye kubirwanya, bongera imbaraga mu kwitegura jenoside bavuga ko FPR igiye kubatwara ubutegetsi. Mu 1994 icyumweru mbere ya jenoside, hari urutonde rw'abantu bagombaga kwicwa rwari rwarakozwe. Intwaro zari zaratanzwe mu baturage, inzego z'ibanze zari zarahawe amabwiriza y'uko bagomba gutanga abatutsi cyangwa kubica. Birumvikana ko FPR nawe yahise itangira gupanga uko yabarokora cyangwa se yahagarika jenoside. Jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda yahagaritswe ku wa 4 Nyakanga 1994 ubwo ingabo za FPR Inkotanyi, Rwanda Patriotic Front, zari ziyobowe na Paul Kagame, zafataga umurwa mukuru Kigali, zikuraho ubutegetsi bwari buri mu bikorwa bya jenoside. Ahangaha tariki 7 Mata 1994 jenoside itangira nyuma y'ihanurwa ry'indege ya Perezida Habyarimana. Muri Mata Kamena 1994 ubwicanyi bwaguka mu gihugu hose, ahantu henshi abatutsi bicwa ku buryo bwa rusange. Ingabo za FPR batangiye urugamba rwo guhagarika jenoside bava mu majyaruguru no mu burasirazuba bagera i Kigali no mu majyepfo. Ku ya 4 Nyakanga 1994 FPR ifata Kigali ndetse n'ibice byinshi by'igihugu. Ubutegetsi bwakoze jenoside burahirima. Bamwe mu bayobozi bahungira mu bihugu bihana imbibi n'u Rwanda nk'u Burundi, Zaire, ubu ni Kongo, Tanzania. Nyuma ya tariki 9 Nyakanga jenoside yari yarahagaritswe ku mugaragaro, ariko igihugu cyari cyasenyutse. Hatangira urugendo rwo kugarura umutekano, gutahukana impunzi, gusana igihugu no guharanira ubumwe n'ubwiyunge. Ahangaha mu bwiyunge n'ubutabera hashyizweho gacaca. Inkiko z'abanyarwanda zaciye imanza nyinshi zitanga ubutabera pe. Ndetse hatangizwa igikorwa cyo kwibuka no kwigisha amateka, aho hari gahunda yo kwibuka buri mwaka, kwigisha urubyiruko amateka ya jenoside no kurwanya ingengabitekerezo yayo. Ndetse hatezwa imbere ubumwe n'ubwiyunge, aho leta yashyizeho gahunda nyinshi zituma abanyarwanda b'ubumwe, bashyira imbere ikiremwamuntu aho kureba amoko. Reka ngire nti twibuke twiyubaka. Kwibuka ni igihango si umuhango. Kwibuka n'ubutwari. Twibuka kuko twashibutse, ntitwazimiye kuko turi intazima. Nanone ngira nti ndiho kuko u Rwanda ruriho. Twabyirutse twumva hashize ubwo kanaka bo kwa kanaka yaciwe n'umuryango kubera umuryango akomokamo ye. Ahashize hatubwira uko mwene Kanyarwanda yabaye umwanzi w'umuturanyi amuziza ubutunzi nuko yavutse. Twumva hashize tugashengurwa n'agahinda kubera urwango rwagiriwe u Rwanda, rwatembaga amata n'ubuki, inzirakarengane zikavuzwa ubuzima. Bavuka Rwanda nkunda nimuhumure, ntibazimye kuko turiho, duhagurukana ubutwari, ubumuntu n'ubupfura, twusa ikivi cyabo kuko turi amashami yashibutse. Erega hashize haranshitiye mpaguruka nemye kugira ngo mpamye ko ndi umunyarwanda urangwa no gukunda urwamugabiye ubuzima buzira kuzima. Ndetse mboneraho no gushimira umugaba mukuru w'ikirenga nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame. Ngira nti turabaramutsa, turabashimira byimazeyo twese twunze ubumwe nk'abanyarwanda kubw'uruhare rukomeye mwagize mu guhagarika jenoside yakorewe abatutsi mu 1994.
mu gihe amahanga yari acecetse, mwe n'ingabo mwari muyoboye mwahagurukiye gukiza u Rwanda n'abanyarwanda, mwahagurukiye guhashya ingoma y'ivangura n'urwango, mushyira imbere ubuzima bw'abaturage, ubusugire bw'igihugu n'icyizere cy'ejo hazaza. Mwahagaritse jenoside ariko ntimwahagararira aho, mwatangiye urugendo rwo kubaka ubumwe, amahoro n'iterambere mu gihugu cyari cyarasenyutse. Uyu munsi u Rwanda ni igihugu kigendera ku mategeko, gifite ijambo mu ruhando mpuzamahanga kandi cyubakiye ku ndangagaciro z'ukuri, ubutabera n'ubwiyunge. Ibyo byose ni umusaruro w'ubuyobozi bwanyu buhamye, bufite icyerekezo n'urukundo mufitiye igihugu n'abagituye. Turabashimira cyane, murakoze. Njye wabateguriye ndetse nkabagezaho ibi ngibi nitwa Nisa. Ufite igitekerezo cyangwa se inyunganizi watugana cyangwa ukatwandikira ukatubwira, ndetse mboneraho kubasaba kuba batarakora subscribe kugira ngo muzajye mukomeza gukurikirana ibikorwa byacu, kuyikora mukanda share ndetse na like.